umudamu mwiza, n'ufite imico myiza, n'uwubaha abavandimwe, n'uwubaha umugabo, n'uwubaha Imana, n'uwufite imbuto nziza, n'uzi gukora. Turacyari kumwe nanone na Pasiteri Charles. Pasiteri Charles, mu by'ukuri dukurikije aho wagiye utuganirira hose biragaragara wagiye uca mu nzira ikomeye, ariko nyuma y'aho hose Pasiteri Charles ubuzima bwaje gukomeza gute? Ntabwo biragutangira ubuzima biba ari ibintu byoroshye uvuye mu nzira z'inzitane nka ziriya wagiye ucamo nk'uko wabitubwiye. Ubuzima bwafatiyeho gute kugeza nubwo tubona ko muri iyi minsi uri umuntu ugaragara nkaho ufite ubuzima bumeze neza? Ubuzima bwaje gukomeza ariko bungoye kubera ko jenoside irangiye nari meze nk'uwahungabanye kubera ko twari tudafite ababyeyi, turi imfubyi. Gusa nubwo hari abaje kurokoka ariko ababyeyi banjye barapfuye n'abandi bavandimwe. Aho narindi rero nari noneho n'abari batatanye kuko hari tuvindimwe baje kurokoka, nari ntarabonana nabo. Ubuzima rero bwaje kungora ariko mera nk'umuntu wataye umutwe, mera nk'umuntu wacanganyikiwe. Noneho ngewe ubwo ngubwo nta kindi kintu numvaga nshaka kwinjiramo. Nahise njya mu bintu byo kuvuga ngo ngiye gusenga Imana, mbona Imana ariyo yandinze, mbona ariyo imbeshejeho, mbona yizandinda. Ninjira mu bintu byo gusenga, ninjira mu bintu byo gukora umurimo w'Imana. Ibyo bari byo mbese nk'umwanya muremure mbitindamo. Ubwo abantu bajyaga gushakisha ibyo kurya, bakajya gushakisha akazi, bakajya gushakisha ubuzima. Ngewe ndagenda nibera mu rusengero ku buryo nabaye mu rusengero abantu bikaza no kubatera ikibazo, bakabona nshobora kuba ntari muzima. Urumva guhera 94 jenoside irangiye, 94, 95, 96 karindwi nibwo naguze agapareyi kayashika, ntangira kujya mfotora nkorera udufaranga. Nibwo numva natangiye mbese gushakisha udufaranga, mfotora ndi umufotogarafi. Ariko nabwo sinabigira birebire, nkajya mfotora namara kubona yo kurya, nabona tike nkigira mu rusengero, nkumva nta bintu by'ubuzima, nkumva nta bintu byo gushaka amafaranga, nta bintu byo gushaka ubuzima bwo, nkumva sindiho, nkumva sinzanabaho, nkumva ibintu by'isi narabizinutswe. Nuko gusa kubera ko nyine gusenga Imana niyo ibizi ikizakubeshaho n'ikizagufasha. Ubwo ngubwo Imana niyo yagendaga ubona insubiza ku murongo, ngenda mpura n'abantu tuganira, nkagenda mb'umuntu kuko nari meze nk'umuntu wacanganyikiwe cyangwa wahungabanye. Ariko nkumva ubwo ndi mu rusengero, nkumva aho ngaho ntacyo nzaba. Ubwo icyo gihe abantu twarakundanaga, sinaburaga ibyo kurya, sinaburaga icyo kunywa. Gusa bwabaga ari ubuzima nyine, umuntu yakugaburira ariko ntakugurira imyenda, ntakugurira inkweto. Nabayeho mu buzima nta myenda, nta nkweto. N'ibyo nabonaga ari abankugurira, ari abantiza. Ubwo buzima mubamo 94, 95, 96. Rero niho muri ubwo buzima Imana yaje kunkorera ikintu numva kirandenze gikomeye cyane. Nkubwije ukuri ko muri ubwo buzima ari bwo naje gukoramo ubukwe. Naje gukora ubukwe muri uwo mwaka wa 97 nibwo naje gukora ubukwe. Ngora ubukwe ndi saa kintu nta kintu mfite. Ndabyibuka yuko nagiye kurambagiza ubukwe, njya kurambagiza umukobwa wa mbere
arambenga, arebye ukuntu meze arambenga, ndongera ndambagiza uwa kabiri nawe arambenga. Bibaye gutyo guhari narambagiza ari muri 1996 ndi muri ubwo buzima, mpita mbivamo. Ndavuga ni rero ibintu ariko yenda tutaguciye mu ijambo ngo tugere kure, wararambagizaga bakakwanga, ese byari kubera iki? Kubura amafaranga? Bakubwiraga ko ari iyihe mpamvu? Urumva nabo barabirebaga. Icya mbere nari imfubyi, icya kabiri nari umushomeri nta kazi nari mfite, icya gatatu sinasaga neza, nari mfite ibiro 45, nari nanutse, nta buzima nari mfite. Ariko umutima wa gisore ukambwira ko ngomba gushaka umugore, rwose iryo nari ryo gushaka ndifite. Ubwo rero numbaze nakomezaga mbese nesita ngavuga ni ngomba gushaka umugore. Hanyuma barambenga baranyanga, ariko nyine nkomeza gusenga, twasenga Imana, nkumva Imana irambwira ngo nzashaka, ngo nzaba umugabo, ngo nzubaka, kandi kambwira yuko izanshyigikira. Ubwo rero ngendera kuri iryo jwi, ngendera kuri uwo murongo, ngendera kuri ubwo buhanuzi, aba ari byo nizera. Ndavuga ni nzashaka byanze bikunze. Ariko hari ahantu watubwiye yuko waririmbaga muri korali Impanda. Icyo gihe wari warakinjiye mu kuririmba cyangwa wari utarinjira muri korali? Korali icyo gihe nari umuririmbyi, nari narinjiye muri korali muri 1995. Urumva 95, 96, 97 nari umuririmbyi. Ubwo impamvu nari nkubajije icyo kibazo nuko hanze ahangaha abakobwa bajya bavuga ko ngo bakunda abaririmbyi n'abavuga ubutumwa, nkibwira yuko yenda icyo cyari kugufasha kugira ngo iyo nzira ikorohere. N'ubundi niyo nzira urebye byanyuzemo, nshobora no gukomeza n'ubundi kurambagiza, kuko ibyo ari byo byose naje kubona utwenda twa korali, tukajya twambara tuniforume tw'abaririmbyi, bigatuma nanjye mera nk'ukeye, nkashaka n'udukweto mwe na rimwe nkanirarira nkatira, bituma noneho uwo narambagije bwa gatatu we anyemera. Yenda aho tutarahagera Pastor, ubundi muri korali hari ibintu ngo byo gusaba imisanzu, kugura ama uniforme, kandi icyo gihe ntabwo wari wakabona akazi. Byakoroheraga gute kugira ngo icyo nacyo kigerweho? Icyo gihe n'igihe wari umuyobozi, ni ukuvuga ngo twari tutaratangira kubona amafaranga muri rusange, twese twari inzahare, umusanzu twatangaga ni 50. Nta muntu rero igiceri cya 50 tuza kugenda tuzamuka dutanga 100. Nta muntu rero waburaga igiceri cya 50, n'uwakiburaga habonekagamo abakimutangira. Hanyuma aho rero tukaba turaharenze, uza kurambagiza, birakunda bicamo, twakomeza yenda naho naje rero kurambagiza uwo turi kumwe ubu ngubu. Nyine tujya gusenga, ndamubona ari kumwe n'abandi, nuko numva ndamukunze, numva ndamwishimiye, Imana imushyira mu mutima wanjye, ndamubwira ni uzansure, aza kunsura ari kumwe n'abandi bakobwa baje kunsura, mbona rwose ndamukunze, nanjye ndamubwira ni nzaza kubasura, njyayo. Ubwo nasubiyeyo ku yindi nshuro muha icyifuzo, mubwira ko nifuza ko tuzabana, ariko nari nanamwandikiye n'urupapuro nyine rw'uko mukunda, nuko nawe aransubiza. Ariko nyine kugira ngo anyemere nawe byaramugoye, nkeka ko byamusabye gusenga kugira ngo Imana ibimwemeze, ariko yaje kunyemera nyine, ndetse n'umuryango uranyemera. Nubwo hagati aho ngaho harimo ibintu byabaga bigoye bitoroshye, kubera baranebaga bakabona inkwano nzayivana hehe, ese inzu nzayikura hehe, ese imyenda nzayikura, bakabona mbese ni ariyahuye. Ariko niko byanagaragaraga, nanjye sinabarenganya,
niko byagaragaraga, ariko kubera gukorera Imana no kubera amasezerano y'Imana, ibyo byose Imana yaje kubima. Imana yaje kubima ariko bigoye. Ndibuka nararambagije, hanyuma nari mfite umuvandimwe arambwira ati inkwano nzayiguha, nimba warabonye umufiyanse ati ugende inkwano nzayiguha. ubwo ngubwo icyo gihe inkwano se wagira ngo yari yarangaye, byabaga ari 100. Ntabwo yabaga ari menshi, ariko ari menshi, yari menshi kuko muri kiriya gihe kubona 100 ni nko kubona miliyoni y'ubu ngubu. Aribwo tusubiye inyuma gato yo katwibutsa hari mu wuhe mwaka? Hari muri 97. Muri 97 birumvikana 100 yari menshi. Hanyuma ubwo urayabonye? Ubwo ndayabonye, arayampa wa muntu wari wayanyemereye, ndajyana nza no kubona undi mugira neza nawe anyemerera imodoka yo kugendamo ngiye gusaba. Icyo gihe nagiye gusaba ndi muri minibisi, ndetse mbona n'undi muntu anteza ikote n'inkweto, nibyo nagiye gusaba nambaye, nari nabitiye, nta mafaranga nari mfite yo gukodesha cyangwa kugura imyenda. Cyakoze hari umuntu wamaye ishati iyo yari ifite XX large nayo, ku buryo washyiragamo karuvati gafatira mu gatuza. Urumva rero byari ibihe bitoroshye bigoye, ariko nyine nkumva nanjye byanze bikunze ngomba kuba umugabo. Ubwo ibintu byose ari fanta, ari inka, ari inkwano, ari imyenda, ari amakado, byose nta n'atanu na kimwe ni abantu babimpaye. Ni abantu babimpaye nyine banjugunyamo, nyine ngo ndasaba ndakwa birarangira. Ubukwe buba burabaye, nyuma y'ubukwe niho ubuzima bugenda bugaragara. Urumva ndangije agace ko gusaba, urumva hari mariage nyine finale yaje kuba. Urumva mariage cyari ikintu gikomeye cyane, ari mu vugabutumwa mu midugudu hirya no hino. Jewe navugaga n'ubutumwa no mu nzira, no mu masoko, no mu biterane, no ku misozi. Narinzwi mu Rwanda, ntabwo ari ukuvuga ngo ndi mu mujyi wa Kigali. Narinzwi, banyitaga musazi wa Yesu, ubundi bakanyita byararangiye. Nuko nari meze, nagendanaga ingoma na Bibiliya n'ipendo mu nzira, bari banzi. Nuko ubwo rero igihe cy'ubukwe rero mba ntanze invitation, umuntu yantwereye aramutse invitation nzazigutwerera ama 15,000 ngo njye kwandikisha invitation. Nandikisha invitation nyine ziciriritse, nandikishije invitation 700 ndazitanga. Kandi no kuntu natanze invitation ni ibintu bishekeje, imbeze ibintu byanjye birashekeje. Ni nayo mpamvu niyo nanga ubuhamya no mu rusengero abantu baba bari guseka, ariko nyine ubuhamya iyo ari ubuhamya urabutanga. Nyine ntabwo wajya kuvuga inzira y'ubuhamya utanyuzemo, kuvuga yawanyuzemo. Natanze invitation iya mbere nayijyanye mu rusengero, mu cyumba cy'amasengesho. Iya kabiri nayijyanye mu buvumo ahantu twasengeraga Ikarama. Iya gatatu nayishyiriye uwo wamaye inkwano. Izindi invitation nziha abaririmbyi twaririmbanaga, izindi nziha abantu twasenganaga nke. Ariko ubwo ngubwo nahuraga n'umuntu agiye ku kazi, amuha invitation. Atese ukuntu urubahe uranze, ntago nkuzi, ntariko mfite ubukwe kuri izi tariki, ni kandi nawe umuntu ugiye no ku kazi uzanwerera. Ubwo nagendaga ntanga invitation, ndanafotoza, ndatanga umuntu wese mbonye wese nkamuha invitation. Hanyuma ko Imana yari yambwiye ngo izakoresha abo nzi nabo ntazi nibo bazantwera. Ndibuka hari umukontabure wa Majerwa yitwaga Antoinette, yari uwacu muri Nyaruguru. Ndagenda muhereza invitation, yamaye imodoka ebyiri ziza mu bukwe bwanjye. Imana yarambwiye ati umva, uzatwererwa nabo musengana nabo mudasengana. Hanyuma nta invitation abantu barantwerera,
umuntu twasenganaga antwerera kamera ayizana mu modoka yayo nayo ikagitwara abakameramani. Abandi barandodeshereza amakositimu. Mbese nakoze ubukwe meze neza, nta kintu na kimwe kibuze. Twabaze inka turateka mu bukwe bwanjye. Nagize ubukwe bushimishije, ndavuga ngo gukorera Imana nta kibazo. Ubwo baratutwerera dusagura n'amafaranga menshi. Ndibuka ko amakado baduhaye twayakoresheje umwaka. Hari ibintu tutajya guhaha, dukoresha ayo makado nyine. Twasaguye n'amafaranga menshi agera mu 1,100. Turikenura. 1,100 yari menshi, ntugire ngo yari makeya. Turikenura mbese. Ariko iyo nza kumenya ubwenge nkayaguramo n'akabanza. Ariko kubera ibirarane by'inzara twari dufite n'iby'ubwambura busa twambaye, twigurira utwenda, twigurira utunyama, mbese turisana, turiryohera. Naguzemo n'akagare icyo gihe ka 25. Urumva rero mba ntangiye noneho kuba umuntu w'umukire uryoshye. Ariko nsubiye inyuma, wambaza tese kuko utari ufite inzu wayikuye he? Wakoreyemo ubukwe. Urumva rero ni ikintu cyari kinkomereye, ni inzu. Hari umubyeyi twasenganaga, umupfakazi, yabanaga n'abakobwa 2. Arambwira ati rero wowe ntugire ikibazo cy'inzu, inzu nzayigutiza, nzaguha inzu yo gukoreramo ubukwe. Hanyuma noneho numva ikinzu kirakemutse. Ngo naje gukoresha udutebe, dutebe twaje ku Maseravi, ndadukoresha. N'umuntu watunkoreye araturya. Mubwire ko nakoze ubukwe nta ntebe mfite. Uwo muntu, uwo mukecuru yantije inzu. Ariko umunsi w'ubukwe nkaho yari yambwiye ngo azayintiza we, ngo afate indi yo ku ruhande, yanga kuyivamo. Aravuga ati ntabwo nyivamo. Ati uri umwana wanjye, tuzabana, nta kibazo, uzaba hariya mu cyumba natwe tube hano. Ati nta kibazo. Ubwo nyine birankomerera, birangora, nta handi nari kujya kuba. Ubwo babaye mu cyumba kimwe, natwe tuba mu kindi, tukajya duhurira muri salo tugasangira. Ubwo nyine ibyo kurya byo nari nabibonye, tugasangira. Cyakoze hashize nk'amezi nk'atandatu, ibiryo bimaze kugabanuka, bimaze gushira, nibwo natangiye guhura n'intambara z'amagambo, abantu tubana z'abantu twasenganaga. Mbese n'umudamu wanjye nawe yahise asama, duhura n'ibibazo bikomeye cyane. Byabaye ngombwa yuko wa mukecuru ansaba yanzu. Aravuga ati rero ushaka inzu yo kubamo, kubera ko ndabona gukomeza kubana nawe bitakunda. Byabaye ngombwa rero itorero, ni ukuvuga ngo paruwasi, bantiza inzu. Bantiza inzu yo kubamwo, icyumba cy'amasengesho cyaberagamo amasengesho. Baravuga ati rero hano habaga umuzamu nagende, uzayirarire. N'uwayoboraga icyo cyumba nawe baramuhagarika, ati uzakiyobore, hanyuma unahaba. Urumva? Ubwo aho ngaho niho nagiye. Mu gitondo bakaza kuhasengera, nimugoroba bakaza kuhasengera, natwe tukahaba, tukaba ku ntebe, tukicara ku ntebe z'urusengero n'imisambi y'urusengero. Nta ntebe twari dufite, twari dufite matora n'igitanda n'akabati gatoya, n'ibyo twari dufite. Ndibuka ko twimuwe n'ikorari aho ngaho, kakorari k'urubyiruko kitwa Gosheni, niko katwimura ku ngorofani. Urumva rero twari inzahare zifatika. Twimuka ku ngorofani ku mugoroba rwose, batwimura muri cya cyumba cy'amasengesho. Icyo cyumba cyakodeshwaga n'itorero, bagikodeshaga 8,000,
bakagidukodeshereza ariko natwe tukahaba. Ubwo twahabaye mu gihe hari kingana n'umwaka, ariko noneho baza noneho kuvuga ati ba nyiri icyo cyumba baravuga ati bwo ni ukuduha inzu yacu, turashaka kuyikora, turashaka kuyikora tukayikodesha menshi. Ubwo byabaye ngombwa bayidukuramo, ariko muri iryo joro turi busohoke turi buyivemo duhura n'umuntu atubwira ati musore witwaga Ntaganda, atubwira ati narose Imana ibaha kadasitiri. Ubwo atubwira ngo yarose Imana iduha kadasitiri, nawe kumva afite inzu, afite ikizu kituzuye cya rukarakara ari kubaka, hari hakinzeho umuryango umwe winjira n'usohoka, ubundi harimo ibibati n'ibikarito. Noneho ndamubwira nti rero wasanga ari iriya nzu yawe Imana yakubwiye ngo udutize ari amarenga yaguciraga, ati iriya se mwayibamo? Yo nta kibazo rwose yiduhe, aho kugira ngo tube mu bihuru yiduhe. Ubwo iyo nzu yarayiduhaye, yari ifite umuzamu wayiraragamo, nawe turabana, nuko tubamo gutyo turahimukira aho hasi rwose Rwanda Motoro. Turahaba muri ubwo buzima bwari bukaze. Ubwo nta kazi, n'umudamu nta kazi, bya bindi za ntwererano zari zashize, tubaho mu buzima bugoye guteka. Twatekeshaga inkwi, kandi inkwi nazo nagombaga kuzitora cyangwa kuzisaba. Urumva byaga ari ibintu bikomeye cyane. Nta guhaha, twahahaga nimba mbonye 500 twahiryaga nk'iminsi nk'ibiri. Urumva byabaga ari ibintu bikomeye cyane, bikomeye, ari ubuzima butatworoheye. Tubamo turabyaye 98, tubyaye umwana muri ubwo buzima nabwo butoroshye, nta n'atanu, nta nayo kugura imyenda y'umwana, nta nayo kugura igitenge cy'umudamu, nta nayo kumuhemba, byose ari abantu b'Imana badufasha baduhemba. No kujya kwa muganga nta mafaranga ashobora kubona yo kumujyana kwa muganga. Gutyo cyakoze nagiye sehashika kubera ko nari narahakoze, nari meze nk'umukozi waho. Icyo cyagiye nakubwiye nasuraga abarwayi, nkabuhagira, nkabafasha. Abaganga bari banzi, nuko baramubyaza ku buntu, baradufasha, ntitwigera duhura n'ikibazo. Hari akantu kera turi gusenga, Imana yanyibiye ijambo, noneho njya mwiyerekwa, mbona kuri kalendari, mbona kalendari umuntu ashushanyijeho, numva ijwi rimbwira ngo uzabyara kuri ziriya tariki. Ubwo uzabyara kuri ziriya tariki nibwo muzabyara. Ubwo mpita bitangaza mu rusengero kuri seje, munavuga ngo nzabyara ku itariki 14 z'uku kwezi, hazaba ari ku cyumweru. Ubwo mbitangaje abantu barahiga, baravuga ati nabyara kuri ziriya tariki nzamuha iki. Undi akavuga ati naramuka byaye ziriya tariki njyewe niyemeje kuzakora iki. Undi ati niyemeje kuzakora iki, nabyara nzamuha imyenda y'umwana, nabyara nzamuha amakaro, nabyara nzamuha amashuka y'umwana. Barahiga byose. Iza tariki nibwo twabyaye, mpita mbahamagara ko twabyaye. Ubwo ngubwo noneho ko twabyaye basanze ku bitaro, uzanye amafaranga, uzanye imyenda y'umwana, uzanye udushuka tw'umwana mu rugo. Abahise bajya mu rugo, bajyana amakara, bajyana imifupa, mbese uko bahise babikora uko nguko. Urumva rero ni Imana yagendaga itubeshaho muri ubwo buzima. Ngo twarahabaye 99, urumva muri 2 tuba tubyaye undi mwana, turi aho ngaho muri ubwo buzima. Muri 2001 twari aho ngaho tuba tubyaye undi mwana, urumva noneho turi muri ubwo buzima bugoye bukakaye. Muri 2003 tuba tubyaye undi mwana. Aho ngaho rero niho muri uwo mwaka wa 2003 niho nabaye mwarimu.
ni ukuvuga ngo kuba mwarimu, nabaye mwarimu ndi muri ubwo buzima bugoye buruhije, nteye ukuntu nsi ukuntu, ariko Imana ntiyigeze igira isoni zo kugira ngo ingire umukozi wayo. Ubwo urumva uwo mwaka wa 2003 niwo nabayemo mwarimu. Ubuzima rero buba burakomeye, waba burakomeje. Noneho mva muri ya nzu njya gukodesha inzu y'ibihumbi 8, kandi icyo gihe namaze amezi 3 nta kintu ku itorero bampa, ari ubuzima bugoye bukaze. Ubwo ngubwo nyuma y'amezi 3 batangiye kumpa ibihumbi 15, nkavanamo 8 byo gukodesha inzu, ibindi tukabirya. Kandi nyine nkora umurimo w'Imana neza. Cyakoze umudamu abatangiye kubona ko ibintu bikaze, n'abana amashuri aratangiye ya garidiyene, ariko Imana dukorera igitangaza. Haboneka umwana w'umuhungu aravuga ati uyu mwana wanyu niyemeje kuzamurira garidiyene kugeza ayirangije. Twasenganaga garidiyene arayiriha arinda ayirangiza. Ageze mu gihe cyo gutangira rero primaire, kompasiyo ibiramufasha. Urumva abantu twageze mu rwego rwo gufashwa na kompasiyo, kandi tutariganije. Kompasiyo ikaza kudusura ikabona rwose natwe dukwiriye kuba abantu kompasiyo ifasha, uzi abo kompasiyo ifasha ukuntu baba bamaze. Naho twari turi rero, twari mu rwego rwo kubugirirwa kompasiyo. Yego, naho mwari muri. Ariko yenda tutarakomezaho gatoya, hari ikintu umuntu yakwibaza. Uyu mufasha mwabanaga, mukaba mu cyumba cy'amasengesho, mukabwirirwa, birumvikana nabyo yenda byazagamo bukene bumeze gutyo. Yari muntu kiko muri iyi minsi umuntu yumvisha umukobwa umeze gutyo biratangaje? Yari umukristo, ni umukobwa wari ukijijwe, ufite uburere, ufite ubumuntu. Urumva umuntu nawe wankunze akanyemera, ntabwo yari yoroshye, yari akijijwe. Kandi ntabwo yarinjije, kuko nubwo atakomeje amashuri ariko yari yarakandagiye muri segonderi. Ariko nyine ubuzima bw'ubukene n'iki, nawe ntiyakomeza kwiga, ariko yari umunyabwenge. Hanyuma arihangana, aranyihanganira. Nawe Imana yamugize nk'ikinya, ntiyandya umutima, ntiyancunaguza. Tuba muri ubwo buzima, tuba mu kinya, tuba inzahare zo mu rwego rwo hejuru. Tuba inzahare rwose zizwi rwose, abantu mu mujyi bari batuzi. Ariko Imana iduha amasezerano, ajya duha amasezerano, nzabagirira neza, nzabahaho kuba, nzabagaburira, nzabambika, nzabamara inzara, nzabamara imbeho. Imana ikabitubwira, Imana yacu iravuga, tukumva dutegereje ibyo Imana yatuvuzeho. Finaruma rero byaje gusohora. Ariko nyiri aho ngaho umudamu yaje kuvuga ati ariko nkwiriye nanjye kugira icyo nkora. Umugabo ntakomeze kujya agenda wenyine. Atangira rero nawe gukora, atangirira ku mifuka, atangira gucuruza imifuka iyi ngiyi ishiramo umuceri n'isukari. Akagenda akagura umufuka wa senkani akawugurisha 100. Ubwo yabona 1000 akaza 500 tukayarya, ayandi 500 akajya kuyaranguza imifuka. Urumva arihangana nyine arabikora. Afite umudamu mwiza cyane, ari ibintu by'ubwibone cyangwa by'iki ntabwo yari kubikora, ariko yaciye bugufiya arabikora. Agerageza gushakisha uburyo bwose bushoboka. Yigeze no akora n'akabutike nyine, acuruza inyanya n'imboga n'intoryi n'indagara n'ubufu, nabyo arabigerageza. Ariko nyine kubera nta mafaranga n'inzu, kuri inzu birananirana, agahomba. Tugenda dushakisha ubuzima, biranga. Twigeze gucuruza resitora nyine, kubera ubwo buzima biranga. Twigeze mbese gucuruza amakara biranga. Ariko twashakishaga ubuzima kugira ngo turebe ko natwe twakwiteza imbere, ngo tuve mu bwiza tujya mu bundi. Ariko kubera gushora utufaranga dukeya tugashya, waturyamo, waguramo akantu tukaba turahiye, ukabura hombye. Gutyo abagira neza bakongera bakadufasha, akavuga ati akira 20,000 mureba kandi kantu mukora, tugakora bikanga. Gutyo
ariko bibiri gatatu Imana inkorera igitangaza. Umuntu ngo yagiye mu iyerekwa ari muri Nyarugenge mu rusengero muri ADPR w'umumama, ngo arambona, ngo mbona mpagaze kuri altari ndi kwigisha, ngo ariko mfite umubabaro n'agahinda kenshi. Nyuma noneho ngo ijwi riramubwira ngo genda uriya mukozi wanjye umubaze, araturihira inzu 2003, 2004, 2005, 2006, 2007 kugeza 2008 andihira inzu, aduha amafaranga yo kuriha inzu, nta kibazo cy'inzu nongeye kugira kuva 2003 kugeza 2008 sinongeye kugira ikibazo cy'inzu. Uwo muntu yiyemeje kundihira inzu no kungurira imyenda no kumpatike, ngiye mu ivugabutumwa akampa amafaranga, nahise mba bosi, mbona nanjye ngenewe ikindi gihembo gikomeye cyane. 2008 rero igeze nibwo nabaye pastori. Mbaye pastori rero nta kibazo cy'inzu nari mfite, nari maze kuba bosi. Arambwira ati rero teka twumvikana, sinshobora kurihira umupastori ndumva binteye isoni, none rero shaka ikibanza nkikugurire hanyuma tuzagufasha kucyubaka. Ubwo ngubwo numva Imana igiye kunkorera igitangaza, nkorera ibyo yambwiye. Icyo kibanza rero narakibonye, ariko kirimo akazu k'ibyumba 2 na salo, arakitugurira. Urumva na akazu kari gahagaze nka miliyoni gutyo, nuko turakagura turakavugurura, ariko ubu ngubu imaze kuba inzu, ntabwo kiri akazu. Nabonaga nyine Imana inkorera igitangaza, ariko ubu ngubu inzu yabaye inzu, ifite ibyangombwa, twarayivuguruye, ifite ibyumba 4 na salo, turayikodesha nyuma kuko twaje kugura n'indi nzu. Urumva rero ubuzima bwagiye buzamuka. Wavuga ati ese mwageze kugera ku nzu nk'iyo ngiyo gute, mujya kugura indi gute? Ni ukuvuga ngo nyine urumva natangiye gukora, banki zitangira kudufasha, nkafata avance sur salaire, umudamu atangira gucuruza noneho utuntu dufatika gutyo, nawe aza kubona ikiraka cyo kugemurira abasirikare, cyo guhahira abasirikare ibyumba. Cya kiraka rero nicyo yabonyeho amafaranga, arazamuka atangira gucuruza. Ubu ni umucuruzi mu mujyi wa Kigali, nawe harajya muri Kenya ararangura, arajya Dubai. Muri iyi minsi urukundo rurimo ruragenda rusubira inyuma. Uvuga iki nk'umupasiteri ku bintu by'inkwano yo muri iyi minsi? Abantu bajya mu biciro bagaciririkanya nk'aho ari ukugura barimo. Nkeka ko byose biterwa n'ubuzima buriho, n'ibintu biri ku isoko, uko isoko rimeze. Nkeka ariyo mpamvu, ntabwo ari urwango, ahubwo n'igihe. Uko igihe kimeze, ni ukuvuga ngo umukobwa nimba igikombe itasi yaraguraga 200, ubu iragura 1000. Nimba ivarisi yaraguraga 15,000, ubu ivarisi iragura 35,000. Nimba ikanzu yarakodeshwaga 25,000, ubu irakodeshwa 150,000. Ni ukuvuga ngo nkeka atari urwango, atari no kuvuga ngo ni ibiciro, atari no kuvuga ngo ni uguhenda, ni ukugura abantu, ahubwo ni ku isoko rimeze. Ku isoko rimeze, niyo mpamvu n'inkwano nkeka ko yazamutse. Ubu ngubu umuntu ari sale, kugira ngo ubone sale y'ahantu ho gukorera ubukwe baraguca 300,000. Ari ikibuga no hanze ntawe ukibona, ntabwo ari ndavuga nzabukorera hanze. Hanze niho hahenze kurenza mu nzu.
no hanze naho kugira ngo uhakorere ufite imbuga araguca miliyoni. Urumva impamvu inkwano yahenze ni ubuzima bw'umujyi cyangwa se n'ubuzima bwo muri iyi minsi bwiyongereye. Niko nkeka n'ubundi umuntu bamuca inkwano bakurikije n'ubundi uwo yashatse uko bimeze, kuko ntabwo hari abatanga miliyoni, hari abatanga 500, hari abatanga 300, hari abatanga na miliyoni n'ebyiri, mbese hari n'abakwa mu madolari, hari n'abatanga inka, kandi inka ishobora kuyibona kuri 300, 400, akavuga ati jye muzampe inka nimuzampe amafaranga, kubera ko biterwa rero n'ibiho uko bimeze. Nkeka atari urwango cyangwa se atari ukugurisha umuntu, ahubwo ubona nta n'icyo ushobora kubona waha umukobwa. Birumvikana, ariko kandi ku rundi ruhande nka pasiteri, muri iyi minsi hari igihe umuhungu n'umukobwa bashimana bagakundana, ababyeyi bakabyitambikamo. Nka pasiteri aho mwahavuga iki? Biriya ababyeyi bitambika mu buzima bw'abana cyangwa mu rukundo rw'abana, nkeka ko ni ukutamenya amategeko, yaba amategeko ya leta yaba n'amategeko y'Imana. Ariko bazi ijambo ry'Imana, bakamenya ubuzima bw'umuntu, uburenganzira bw'umuntu, ntabwo babyitambikamo. Kubera ko iyo umuntu yakundanye n'undi, nta muntu uba ukwiriye kumubuza, kubera ko ushobora kumubuza kujyana n'uwo yakunze, wowe ukamubwira ngo ajyane n'uwo wakunze, yagerayo akamwica cyangwa se ugasenyuka akamutoroka. Ntacyo rero ubukoze, kuko umubaji w'imitima ni ubuzi uwo muzabana. Niko jewe numva nabivuga, niko numva nabisobanura. Ntabwo umubyeyi akwiriye kwivanga mu rukundo rw'abana. Nibyo akwiriye kumugira inama, kamubwira ati ugomba gushaka umuntu wubaha, ufite uburere, ufite imbuto, ukijijwe, usenga, wiyubaha nawe ubwe, ugashaka umuntu ubona nawe atari ikirara, utari umunebwe, utari umunyamwanda, ugashaka umuntu ubona uzi ufite ubuzima nawe. Ntabwo ari upfa gutoragura nawe ngo nuko umutima wakunze, kuko nanone umutima ushukana kurusha ibintu byose. Ushobora kugushuka cyangwa na wundi akaba yagushukisha utuntu, ukaba ari twugenda ukurikiye ukunze. Numva ko muri iyi minsi n'abantu basigaye banabana n'abantu batanazi, akavugira kuri telefone ngo ndashaka umuntu wa 1.80 ngo w'inzobe, ngo ufite akazi, ngo wize, ngo ufite amenyo y'imyeru. Urumva se umuntu ntimuzi, ntiwigeze umubona, ntuzi aho avuka, ni ukuvuga gusa ngo mugahura. Ubwo se urumva urwo ruzagura uko? Ibyo binahise binganisha ku kindi kibazo nari ngiye gukomozaho. Abantu muri iyi minsi barahurira ku mbuga nkoranyambaga, bagakundana, bagashimana, bakubaka, hashira iminsi ngo zikaba zirasenyutse. Kubera iki? Kubera batafashe umwanya ngo bamenyane. Iki cyo mu kivugaho iki, pastor? Ni ikintu umuntu wese yari kucyumva, uzi ubwenge, ushishoza, yumva ko ruriya rugo n'ubundi ruzahura n'ikibazo. Kubera ko bimaze kugaragara, hariho n'abantu bava ni Burayi akaza agakorera ubukwe muri Afurika, yarangiza agahita agenda, umugabo basezeranya bagire gute, ati nzashakisha ibyangombwa nawe uze, ariko bigahita birangirira aho ngaho. Umva harimo ibintu byinshi utamenya. N'abasore nabo hari igihe bakurikira amafaranga, agakurikira amafaranga, ariko ntakurikire urukundo, ntakurikire uburere, ntakurikire ubuzima, agakurikira amafaranga. Finaroma nibwo rwa rugo ruzasenyuka, ukabona baratandukanye kandi nyamara yari yaramwitse impeta. Hanyuma pasiteri, mu bantu muyobora harimo n'urubyiruko, kandi urubyiruko muri iyi minsi rurimo rugenda rufata iyindi ntera. Sinzi ko navuga ngo ni intera nziza cyane intera mbi, ariko muri iyi minsi ubona imyambarire y'urubyiruko irimo igenda igira ahandi hantu igana. Abakobwa bagenda bambara imyenda itabambitse neza, abahungu hari igihe bambara nabo imyenda idafashe, ugasanga bamanuye bagejeje hasi. Iyi myambarire y'urubyiruko yo mwayivugaho iki, pasiteri? Ubundi imyambarire nayo
ni ikindi kintu ubona harimo ibintu byinshi. Hari abambara imyambaro barebye kuri televiziyo, babonye yenda no mu mbuga nkoranyambaga, bakareba imyambarire y'abasitari, bakareba y'abahanzi runaka, noneho ukabona urubyiruko narwo rushatse kwihuza na ya myambarire babonye iyo muri Amerika, iyo mu Faransa, ya hehe mu bihugu hirya no hino. Yabona umusitari runaka w'umukinnyi ukuntu yambara, w'umucuranzi ukuntu yambara, w'umuhanzi, w'umuririmbyi, nawe akavuga ati ngomba nanjye kwambara nk'uriya. Nibwo abantu nibambona mu muhanda bazabona ndi umuntu ukomeye. Nkeka ko ari urwiganwa rw'imyambarire, ariko harimo n'imikorere nanone ya Satani, kuko iyo umuntu ageze ku rwego rwo kwambara ubusa, haba hari ikindi kintu kiba cyihishemo, kuko biba bigaragara ko noneho ubwo ageze mu rwego rwo kwerekana ubwambure bwe, kwerekana umubiri we, kwerekana amabere ye, kwerekana umukondo ye, kwerekana ibiro bye, ugasanga ni ikindi kintu cy'imikorere ya Satani kiba gitangiye kwinjiramo. Ntabwo rero twebwe nk'abakozi b'Imana, nk'abapasitori cyangwa se abavugabutumwa, ntabwo tubyemera, ntitubishyigikira. No mu itorero iyo hagize uwambara gutyo, turamushyira ku ruhande, tukamuhugura, tukamusaba kwambara neza, kuko ni ibintu twahaye umurongo twashyize muri disipurine y'itorero, ko nimba ushaka kuba umuvugabutumwa ugomba kwambara neza, ukambara ukikwiza, kandi ntiwambare imyambaro ikorera isoni. Ni ibintu rero ubona iyo umuntu yambaye ubusa, ubona ari ikindi kiyobyabwenge. Njyewe nabyise ibiyobyabwenge, kugenda mu nzira. Ubu ngubu hari igihe n'abayobozi bigeze kubihagurukira, abayobozi b'igihugu barabihagurukira, barabibuzanya, ariko ubona barahinduye sisiteme, bakababuza kwambara utugufi, bakambara ibirebire, noneho bakabisatura, cyangwa bikaba nk'utuyunga supanete, bikaba nk'utuyunguruzo, ukabona mbese ni iyindi sisiteme bakora. Cyangwa bakambara ubugenda bubafashe, ukabona babwita ububodi. Bodi ni umubiri, nicyo gisobanuro cyabyo. Noneho rero ni umubiri ku mubiri, uko umubiri uteye ukagaragara wambaye n'umwenda. Urumva rero ibyo ntabwo nk'abantu b'Imana, abantu biyubashye, ntabwo tubyemera, nta nubwo rwose tubishyigikira. Turabahugura tukabana, kuko iyo wambaye ubusa bashoboye kubuza abasinzi ngo bareke kugenda batwaye imodoka basinze, banyweye inzoga, ariko byatezaga impanuka. Ariko ubona n'aba bantu bambara ubusa mu muhanda bagenda bambaye ubusa, bagera gute, nabyo biteza izindi mpanuka. Hano umushoferi yabonye umuntu wambaye ubusa, agiye amukebuka, agiye amureba, n'undi gutyo, ugashiduka imodoka zagonganye, basekuranye. Natwe abantu mu nzira, iyo turi kugenda hari abantu bari mu nzira bambaye ubusa, usanga abantu bari gukebuka, ugasanga wasekuranye n'umuntu ngo sorry, ugasanga bari guhana sorry, ariko uwabiteye ni wa wundi wiyambitse ukuntu. Ni umuco rero utari mwiza. Hanyuma turimo tugenda tugana ku musozo rero, ariko hari nk'utubazo nka tungahe tukika, yenda nko muri dutanu cyangwa turengaho gato umuntu yakubaza. Pasiteri, umuntu wahuye n'ubuzima bukomeye, ukaza gushaka umugore, nawe akagukundira, akakwemera muri buriya buryo, ubundi umudamu mwiza kuri wowe numeze gute? Umudamu mwiza ubundi Bibiliya iravuga ngo umugore mwiza umuhabwa n'Uwiteka. Urugo n'amatungo ukabiragwa n'abantu n'ababyeyi. Uri kubyumva? Nkeka ko umudamu mwiza ni Imana imuguha. Rero iyo ugendeye mu murongo w'Imana, ukubaha Imana, ukumvira Imana, iguha umurongo w'umuntu muzabana kandi ikamuguha. Umudamu mwiza rero umumenya muri kumwe. Ntabwo wamenya umudamu mwiza nyine mutarabana. Umumenya muri kumwe, imbuto ze, kunakubaha, kunakuganukira,
nibwo aba ari mwiza. Bibiliya rero iramudebe ikamwerekana umudamu mwiza, n'ufite imico myiza, n'uwubaha abavandimwe, n'uwubaha umugabo, n'uwubaha Imana, n'uwufite imbuto nziza, n'uzi gukora, n'utari umunebwe. Ni ukuvuga ngo umudamu mwiza we inyigisho iramugaragaza. Iyo uri mwiza uba uri mwiza, iyo uri mubi uba uri mubi. Iyo uri mwiza n'imbuto zawe ziba ari nziza, n'iyo uri mubi n'imbuto zawe ziba ari mbi. Ubwo rero igiti cyose kigaragazwa n'imbuto zacyo, kandi ntabwo yakwishira, uramubona ko ari mubi cyangwa ari mwiza. Naho ku mubiri ho abadamu beza bariho rwose, bariho, kandi n'umudamu wanjye nawe ni mwiza, haba ku mubiri haba ku mutima. Njyewe tumaranye imyaka 22, tubyaranye abana 4, uw'imfura ari muri university, umutoya ageze mu myaka 16, nawe agiye mu wa 5 secondaire. Urumva ko umudamu mwiza, ubyara abana beza, uzi gukora, ubona wubaha, wiyubaha. Nshatse kuvuga umudamu mwiza natanga urugero ku wanjye. Hanyuma nk'ubu ngubu haramutse habayeho igihe wagira urugendo rutunguranye bakagusaba kujyana ikintu kimwe kubera ko yenda byaba bishoboka ko utazongera kugaruka inaha mu Rwanda, ni iki kintu kigufitiye agaciro kimwe wakwitwaza? Ntabwo ari kimwe, ntabwo najyana cyukeka nyine umbwiye ati wahitamo kimwe, ariko yenda nka kimwe cyangwa bibiri. Ni ukuvuga ngo najyana urugo rwanjye, nkajyana na Bibiliya. Ubwo ni ukuvuga urugo ni umugore n'abana na Bibiliya. Mfite amazu, mfite intebe, mfite televiziyo, mfite ubundi butunzi bwinshi, n'ibindi bitabo byinshi nabisiga, najyana urugo nkajyana na Bibiliya. Hanyuma Pastor, ko no aho muyobora naho haba hari abaririmbyi, haba hari n'amakorari, byumvikana ko mutajya ku ruhande rwo kuba yenda mufite nk'indirimbo mukunda cyangwa se n'umuhanzi mukunda, nk'ubu indirimbo ibashimisha ni iyihe? Indirimbo inshimisha iri mu gitabo muri Kantike. Harimo indirimbo ya 430, akabamo n'indirimbo ya 74, akabamo n'indirimbo ya 35 mu Gakiza. Iyo ngiyo ya 430 irimo ubuhamya bwanjye. Iravuga ngo kera nari umwangizi mu mutima rwihishwa, umaze muhura n'umuntu w'Imana anyigisha ibya Yesu ko umuntu yakizwa akabyarwa ubwa kabiri. Ngo maze kubyumva ngo ntsindwa n'urubanza ubwo, ngo menye ibyaha nagakoze, ngo mera ko ndabyihana, musaba Yesu imbabazi natura ibyaha byanjye. Ngo kuvuga mpita nzinukwa ibyaha nakoraga, niyemeza gukurikira Yesu. Iyo ni 430. Iyo rero ya 74 nayo mugushimisha ndibwira, yo iravuga ngo numara kwemera Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, ngo ujye uhamya mu bandi ibyo yagukoreye, ngo kandi ubasengera kugira ngo Imana ibahishurire ngo bahabwe ubwo buntu nawe wahawe. Iya 35 no mu Gakiza ikavuga ngo ni Yesu wangize kuba umuvandimwe, ngo imibabaro yanjye yose niko ayizi, ngo ahindura iyo mibabaro kugira ngo anezeze. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Ari n'indi ya 84 Imana yahaye, nayo ivuga ngo mbese aho wamenye rya zina ryiza ry'umukiza wacu Yesu, ngo rirarimbwa mu bantu bose, rivugwa mu bantu bose, ngo amazina yose aribagirana, ngo ariko izina rya Yesu rizahora rimurika mu ijuru, ngo ribasha kudufasha mu mwijima w'isi, ngo no kuturinda mu byago by'iyi si. Iyo ndirimbo nayo iramfasha kuko iri mu ndirimbo Imana yampaye muri icyo gihe cyari kigoye cyo muri 94. Indirimbo zo zimfasha ni nyinshi, ariko cyane cyane mfashwa n'izo mu gitabo muri Kantike. Z'amakorari zo hari indirimbo ifasha ya korari Imanda
ivuga ngo isaha y'Imana ntigiva ku gihe. Hari n'indi ndirimbo bajya baririmba ngo abakwishimaga hejuru bazatangara. Ngo bamwe bagira ngo nuko utazi gushugurika, abandi bagira ngo nuko utari umuhanga. Ni indirimbo nyine wayumva ari uko nyine uyumvise. Uretse izi ndirimbo se mu bahanzi bari hanze aho nta yindi ndirimbo yabo yazamuka ku mutima wawe? Indirimbo imfasha ni indirimbo y'umuntu witwa Alexis Dusabe. Ni indirimbo ntakunda kuyiririmba sinzi impamvu. Ni indirimbo ivuga ngo ninde wamvuguruza mvuze ko Yesu agira neza, ninde wamvuguruza mpamije ko atanga imbabazi, na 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 gutyo. Urumva ni nyinshi, hari indirimbo nyinshi zimfasha. Hari za Hoziyana, hari za Javajire, hari umuhanzi witwa Claudina Gira amahoro nawe afite indirimbo zimfasha. Hari za Mugabo twigiye ku birenge, cyane cyane ko we ari n'inshuti yanjye nyine ziramfasha zikubitiyemo n'ubushuti. N'iza Simon Kabera harimo n'indirimbo aririmba ariko cyane cyane y'ikorasi yagiye aririmba ikamfasha cyane. Yaririmbye indirimbo avuga ngo ikorasi ivuga ngo kora ku cyavu. Ukura ku cyavu ukicazanya n'ibikomangoma, ukira ku cyavu ukicazanya n'abakomeye. Urumva n'indi aririmba avuga ngo fashe inanga yanjye ndirimba, turi neza yo wangiriye, mutima wanjye wuzuye ishimwe ku byiza wankore. Urumva indirimbo zo ugiye kumbaze iby'indirimbo ndazifite nyinshi. Umvise ko nabaye n'umuhanzi n'umuririmbyi. Yes. Rero indirimbo zo urabona ngiye kuvuga nakubwira n'iza Israel mbonye. Afite indirimbo nziza ziryoshye cyane. Hanyuma Pastor, ushimishwa n'iki mu buzima? Kubera ko umugore ashobora gukenera kugushimisha, abakirisitu uyobora bashobora gukenera kugushimisha. Nk'umuntu ashaka kugera ku mutima wawe n'iki yagukorera ukumva uranyuzwe? Njyewe ikintu kinshimisha nshimishwa no kuba mfite inshuti. Mfite inshuti, iyo mfite umuntu nkunda dukundana nkabona nta buryarya, nkabona ni inshuti koko, biranshimisha. Ubundi nkafashwa ngashimishwa no gukorera Imana ntafite imbogamizi, ntafite ikintu kimbangamiye. Hanyuma wabaye pasiteri, ndagira ngo tunagana no ku musozo w'iki kiganiro twari turi kugirana, yenda uraza no gukomoza ku butumwa bukuri ku mutima wagenera abantu. Ariko mbere yuko tugera kuri ubwo butumwa bukuri ku mutima, uri umupasiteri muri ADPR, ariko nk'ubu ngubu iyo hataza kubaho idini rya ADPR, ni irihe dini wumva cyangwa se irindi dini rikuza ku mutima nyuma y'idini rya ADPR ubamo? Ubundi dukunda gukoresha amatorero n'amadini. Urumva rero sinzi nimba uri kumbaza amadini, kuko hari Isilamu, hari Katolike, hari Adventiste, hari Abayehova, hari ADPR, hari Methodiste, hari PER, hari Anglican Church, hari gutyo. Sinzi uri kumbaza rero. Reka yenda tugaruke ku madini, kuko amatorero byo biba ari ibintu byinshi. Nk'idini yenda kuko uri umupasiteri muri ADPR, byumvikane ko ADPR ari ryo torero idini rikuri ku mutima ari irya mbere. Irindi wakurikizaho ku buryo
wumva ari kugera ku mutima ku mwanya wa kabiri ni irihe? irindi numva ndamutse nyine ntari muri ADPR najya nko mu Babatista cyangwa muri Methodist. Okay, hanyuma rero reka tugane ku musozo. ayo naya kera mvuze. hari aya nyuma ya jenoside, ayo naya mbere y'ibigugu niyo mvuze. Ariko hari n'andi hari Zion Temple, hari Restoration Church, hari Vivante, hari n'andi. Urumva rero umuntu uretse ko jyewe n'ubuzima bwanjye sinteganya kuva muri ADPR, kuko iyo ndumvamo mba naravuyemo. Hari abantu benshi bagiye bavamo, sinigeze ndenga n'umuryango. Habayeho abantu basohoka barajya mu mavugurura, bajya mu bintu hirya no hino, ibintu byinshi cyane, barasohoka muri ADPR. Ntabwo nigeze na rimwe nsohoka ngo ndebe umuryango. Muri izo ntambara zose nagumagamo, n'ubu uko intambara zitabamo zidahari, ariko ni ukuvuga ngo nibwo Imana yampamagariye, irahanyereka, ihambwirira ibintu byinshi, ihankorera ibintu byinshi, kandi ifite amasezerano y'ibintu byinshi izakorera ndi. Si uko intambara, ibigeragezo bitahari, ariko tumeze nk'akarungu mu maho, tugomba gukomeza urugendo. Tuributsa abantu ko ni Bendera TV turi kumwe na Pasiteri Sharire. Ni ikiganiro kinini kirekire twagiranye, hanyuma reka tubaho umwanya tugana ku musozo, ubutumwa bubari ku mutima mu butambutse, hanyuma dusoze. Ubutumwa bundi ku mutima nuko mbona ipfundo ry'umugisha ari ukwizera Yesu. Ukwizera Yesu, nagiye mvuga ibintu byo gutabarwa, ibintu mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'iterambere. Mbona ipfundo ry'umugisha ari ukwizera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Kabiri, ukamukorera niho umugisha uri, kuko iyo wizera Yesu kandi ukamukorera, ugakora mu bwami bwe, ni ukuvuga ukemera kugena n'ijambo rye, ubuzima bwawe burahinduka. Ariko iyo ukomeza kugenda wirengagiza ijambo ry'Imana, ukirengagiza kumwizera, byanze bikunze ukomeza nyine ubuzima wahisemo, ariko ukabona nta mugisha ufite ku Mana. Nibwo butumwa numva n'abantu, nuko bakwizera Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo, kandi bakemera gukorera Imana. Iyo uyikorera bivuga ngo umuntu nankorera ankurikire, kuko aho ndi n'umugaragu wanjye umuntu nankorera data azamuha icyubahiro. Ni ukuvuga rero abakozi b'Imana, Imana ibaha icyubahiro, nubwo habaho intambara, imibabaro, ibigeragezo, ariko byanze bikunze haba hariho amahoro duhabwa n'Imana. Mwakoze cyane.